Nitwa Ndekezi Jean de Dieu aba ndumukunzi wa Rayon Sports. Hanyuma tubasanze hano iyo urebye Rayon Sports imikino myinshi yagiye shuti yakinnye ndetse na Super Coupe urabona yiteguye gute umwaka mushya wa champion. Kwanza ndabanza gushimira Jean Fidel president wa Rayon yarakoze yerekanye ibikorwa bikomeye yaje hari abatamwemera ariko isaha ibikorwa bye birivugira ntabwo ari kene suvugisha umunwa gusa aduhaye ikipe nziza ikipe izatera abayicecekeye umusaza ntavuga byinshi ariko dufite ikipe nziza guhera inyuma mu izamu abadefanseri hagati imbere ibintu bimeze neza aracyaburamo aka umudutayizamu kandi nayo numvise ko yaje ubwo icyo nzi ko ibintu biragenda neza dufite ikipe nziza dufite ikipe nziza izatera ndakeka ko uyu mwaka ari igikombe Kenis rero ntimumwishinge Kenis n'umucuruzi ntabwo ari umunyamupira waragira ngo tumuhe amafaranga ariko Kenis uzamucunge ahantu hose ndakeka nibyo agezeho abigezeho kubera umunwa we aravuga cyane nyakoze numva kuri disa avuga ko ngo abare bagira umunwa ariko niwe muntu wa mbere muri iki gihe uvuga kurusha abandi biriya rero arimo arikina ndagira ngo ntabwo wapfura igikona ngo nanirwe n'imisuri inyoni bita imisuri urayizi ntagwana nirwa gupfu ntagwa apfura igikona ngo imisuri kunanire ntago rero biri ari ivugisha na warabizi ntago byashoboka ari ivugisha nta habe na rimwe nta ni zero azacyura amafaranga ariko Kenis mu mumenyere waravuga gusa ariko ntakora Jean Fidel aravuga arakora atavuze undi waravuga gusa Kenis ni umwana muto ya kuri Rayon Sports ntago bishoboka rwose umuntu wa mbere nabonye ni Majariwa yatwibagije urabiza abanyamakuru induru yaravuze baramujyanye picu baramujyanye bedi ariko abo bose nta ukibibuka ahubwo kariyeri yabo irazimye birarangiye ngira ngo amonaga ko yakambakambaga ejo bundi ku gikono na bedi rero muri polisi azajya bogereza amasahane rwose ntago azaba nta muntu wigize ubura amahirwe muri rengo agira amahoro ntago bizamukundira buriye Majariwa umusaza ruvumbu urabona ko rwose birimo neza ngira ngo nawe wabyitegereje na Emmanuel harimo nabandi benshi abo bakinnyi bose ntago twaguze nabi frema bose ubu ikipe yose imeze neza ari abataka ari 11 abanzamo ari nabasimbura ikipe imeze neza Jean Fidel yubahwe kabisa n'umuntu w'umugabo mu byukuri uko tubibonye nubwo nta gitego tubonye ariko biragaragara ko umutoza yagerageje gukinisha ikipe yose kugira ngo iyi saha ntabwo turabona 11 bafatika bashobora kubanzamo donc nibyo umutoza kirwana nabyo kugira ngo abone ikipe ariko nkuko mwabibonye ikigaragara cyo dufite ikipe nziza nubwo tukibura umuntu ukora finishing turabura wa rutazamu urangirizamo donc mwabonye passe ni nziza mwabonye Majari wawe ari ku rwego rwo hejuru nkuko mwabibonye yatwibagije ba wa murundi twashakaga yamutwibagije Majari wa ari ku rwego rwo hejuru kandi ikipe irahanahana imeze neza ikintu kibura ni no guhuza umukino donc urabona passe zimeze neza bari bageranye ba bedi so ikihari rero dufite ikipe nziza kandi dufite icyizere ko izatsinda ni dukina imikino ibiri ya mbere ya shampiyona ikipe iza imaze kumenyerana ijana ku ijana kandi nk'uko ubuyobozi bwacu butureberera dufite icyizere ko n'umwataka bazamudushakira uko byaba kose kandi niyo ataboneka abangawa umutoza twamaze kubona ko ashobora guforma ekipe ukurikije ko yagiye akinisha abakinnyi ashobora guforma ekipe n'abangaba bakaba bavamo rutayizamu ufatika kandi yaba ruvumbu professionnel twemera mwabonye ko ni sans faute genda mwese sans faute akaba na Majariwa na Bale donc il y a connexion wa Marako ikuza neza barashobora gutsinda ibitego kandi mwabonye ko na Axen arimo kuzamura urwego nawe arashobora kuba yatsinda ibitego hanyuma kuwa gatanu murahera ku ikipe ya Gasogi United ikipe imeze ite rimwe na rimwe irabagora muri champion ishize yarabatsinze namwe murayitsinda n'umutaranganyije ntabwo nibuka imibare neza gusa ni ikipe inyuzamo nayo ikajya ibatsinda gutangira shampiyona urabona biri buze kuborohera kandi ko na Kenis aba yatangaje muri mvugo tumaze iminsi dukorera kuvuga kwa Kenis ntabwo bihuriye no gukora ikintu cya mbere ni ibikorwa kuruta amagambo Rayon Sports iraduha icyizere gihagije kuba twaratsinze mukeba nubwo atari ibyo twakuririraho cyane ariko nayo ni motivation ya mbere iduha icyizere ko dushobora gutsinda na Gasogi kandi Gasogi mu by'ukuri Kenis nyine icyo ashaka turakizi
kandi abareyo turagifite icyashaka tuzakimuha ariko amanota yayibagirwe amafaranga tuzamuha pe no amatike twamaze kuyagura nabandi baracyayagura ariko yibagirwe amanota yo ntaya zabona ariko gucuruza kandi turabize n'umucuruzi n'umucuruzi ntagara umunyamupira n'umucuruzi ibyakora no business araducuruza wa sport n'ikimaranzara araducuruza turamumara inzara turamuhembera abakinnyi turamuhembera imikino amezi abiri turamuhembera ariko ntabwo azatsinda narimo ntabwo azatsinda kuko equipe irahangaha target ni igikombe target ni ukugera kure muri CAF Champions League.